Bamwita Afhamia Lotfi, umutoza ukomoka muri Tunisiya. Kugeza ubu yamaze kurega Rayon Sport muri FIFA, nyuma y'uko iyi kipe yavugaga ko barangizanyije nta kibazo bafitanye, ndetse bakaba barasozanyije mu bwumvikane. Ubundi Lotfi yavuze ko atigeze ahabwa amafaranga yari yemerewe, nubwo bari bumvikanye ko azishyurwa mu byiciro. Ese ibi bishobora gushyira Rayon Sport mu bibazo bikomeye? Muri iyi video rero nibyo tugiye kureba, impamvu Lotfi yagejeje ibibazo muri FIFA. Ese Rayon Sport ibyo yavugaga mbere byaba ari ukubeshya? Ese amategeko avuga iki? Amategeko ya FIFA avuga iki, ategeka iki kuri uyu mwanzuro? Rero wowe komeza urebe iyi video kugeza irangiye, umenye byose ukuntu Rayon Sport bishobora kuza kuyigendekera. Ese ishobora guhanwa? Ese ishobora kwamburwa igikombe? Numvise abantu benshi batangiye kubivuga. Ese ishobora guhanwa undi mwaka nanone itagura abakinnyi? Byose turi kumwe hano, urava hano usobanukiwe. Gusa kanda subscribe, like and share, maze njyewe mari ngo ngusobanurire buri kimwe. Rero mu gihe abafana ba Rayon Sport bari bakomeje gutuza bibwira ko ibibazo byari byararangiye, haje inkuru itunguranye cyane ishobora kongera kubasubiza mu gihirahiro. Ese koko Rayon Sport yaba yarabeshye abafana bayo? Icyo ni ikibazo gikomeye. Umutoza rero ukomoka muri Tunisia, Afhamia Lotfi, yamaze gutangaza ko yareze Rayon Sport mu rwego mpuzamahanga rushinzwe umupira w'amaguru ku isi, FIFA. Ibi bije bitunguranye cyane, kuko ubuyobozi bw'iyi kipe bwari bumaze igihe buvuga ko ikibazo cy'uyu mutoza cyakemutse mu bwumvikane. Ariko se ni iki cyabaye mu buryo ibi bintu bihinduka gutya, Rayon Sport igahora mu bibazo kandi bijyanye n'abatoza ndetse n'abakinnyi bayirega? Reka dusubize amaso inyuma, ubundi byagenze bite ku kibazo cy'uyu Afhamia Lotfi? Mu ntangiriro z'umwaka w'imikino wa 2025 2026, Rayon Sport yazanye Afhamia Lotfi imukuye muri Mukura Victory Sport, mu cyizere cy'uko yari kuzayifasha kongera gusubira ku rwego rwo hejuru. Abafana bari bamufitiye icyizere, ubuyobozi nabwo bwamwerekaga ko ari umutoza uzazana impinduka, buramwizera. Bari bamwishimiye, bishimye kuko nawe yatangiye kubibereka. Ariko rero ibyo byishimo ntabwo byatinze. Nyuma y'amezi 3 gusa, mu kwezi kwa 11, uyu mutoza yahise atandukana n'iyi kipe mu buryo bwateje urujijo. Nta bisobanuro byinshi byatanzwe icyo gihe, ariko byavugwaga ko hari ibibazo bitari byumvikanyweho neza hagati y'impande zombi. Nyuma yaho ubuyobozi bwa Rayon Sport bwarahindutse, hajyaho ubuyobozi bushya buyobowe na Murenzi Abdallah. Abafana batangiye kwibaza ku kibazo cya Lotfi, ariko ubuyobozi bushya bukomeza kubizeza ko byose byakemutse mu mahoro, nta kibazo kizabaho. Ariko kandi uko iminsi yagiye ishira, ibihuha by'uko Lotfi atanyuzwe nabyo byakomeje kuvugwa. Byagenze bite? Ndacyakubwira. Kugeza ubwo uyu mutoza ubwe avuze ukuri kwe kuri uyu munsi mu kiganiro yagiranye na Radio and TV 10, Lotfi yatangaje ko yamaze kurega Rayon Sport muri FIFA, anemeza ko ibyo kuvuga ko byarangiye atari byo, ko ari ibihuha. Yagize ati: "Rwose Rayon Sport irabeshya, kandi ibyo kuba narareze, yego rwose narabareze, nabikoze nkoresheje umunyamategeko wanjye. Nari nemeye ko banyishyura mu byiciro, ariko kugeza uyu munsi nta na kimwe nigeze mbona, baranyambuye." Aya magambo rero yatumye benshi bibaza byinshi. Ese Rayon Sport yaba yarirengagije amasezerano, cyangwa hari andi makuru atarajya hanze twe tutaramenya? Lotfi rero yakomeje avuga ko hari ibirego byinshi biri kuri Rayon Sport, bityo ko ikibazo cye gishobora kuba kimwe gusa mu byinshi bishobora kuyishyira mu kaga. Ibi rero bivuze iki kuri Rayon Sport ifite abafana benshi mu Rwanda, isaro ry'i Nyanza, Gikundiro n'andi mazina menshi nka Gasenyi bayitazira? Ni iki bisobanuye kuri yo? Ubundi iyo ikipe irezwe muri FIFA igahamwa n'icyaha cyo kutubahiriza amasezerano, ishobora gufatirwa ibihano bikomeye cyane birimo guhagarikwa kugura abakinnyi bashya, kwishyura amafaranga y'indishyi cyangwa ibindi bihano byatuma ikipe ihura n'ibibazo bikomeye mu marushanwa. Abafana ba Rayon Sport rero ubu bari kwibaza byinshi cyane nyuma y'uko ibi byose bitangiye kwibazwa. Ese ubuyobozi bwababwije ukuri? Ese iyi kipe iri mu kaga gakomeye bigeze aha ngaha? Ese harakurikiraho iki niba koko Afhamia Lotfi yabareze nk'uko yabitangarije Radio and TV 10? Mu gihe dutegereje igisubizo cya FIFA, ikibazo cya Afhamia Lotfi gishobora kuba intangiriro y'ibibazo bikomeye bishobora guhungabanya Rayon Sport. Icyo twavuga ni uko iyi nkuru itararangira, ahubwo ishobora kuba aribwo igitangira, kuko Afhamia Lotfi ariyiziye. Rayon Sport we, pauvre kabisa, ihangane kuko uhora mu bibazo bitajya bishira. Ni ryari uzabaho utekanye? Reka tubitege amaso.